Hano ariko ngo harimo ibihangano, ngo igihangano cyaciye ibintu, igihangano cyabaye iki ko ndakomeye. Ahubwo nakubonye ukibyina. Ngewe siko Bakikubyinishije da. Yewe, Bakikubyinishije. Kubita kuri ka ndini, umugore arataka maze azana amazi. Kubita, kubita, yego, kubita, kubita indirimbo ifite ubutumwa. Oya, ngomba Ariko kukibyina. n'ubwenge buhangano by the Ni AI nyine. Nikirimo imbyinisha. Eh. Ntabwo ndakibona. Ntacyo uzi. Ushaka ujya kuri Twitter, ushaka umuntu witwa Tito. Tito niwe wanshyizeho. Yambwiye Yabazaga. Nawe ibintu wabyumva. Abazaga ati: "Se Scovia niwe uri kubyina nyirizina?" Ati: "Cyangwa." Ariko Minisiteri y'Umuryango ikwiye kureba kiriya gihangano, niba wamagana ubutumwa burimo, nk'uko abantu bari kubivuga. Hari ubutumwa nabonye n'abana bari kwibyina. Aha ni iri hit. Ariko reka nkubwire, muri iyi minsi n'ubundi amasaha ya kibarabazwa, nk'uko wa muhanzi yigeze kubivuga witwa Diplomate, niyo yamamazwa, kuko ya masaha y'agashinge ntabwo wabona indi uyamamaza, zo zirigurisha. Mugire vuba njye muri diplomasi hano, ibintu ndabona byabaye byinshi. Nta bindi, tuzaniye twigendere. Ese uzi ko ubundi iyo ndirimbo ntayazi? Tuvuge ko utaratambuka bari kwicuranga. Nshobora kuba nzi ko ariyo, ariko ntaramenya ngo ni iyihe. Indirimbo yitwa ngo "Aragitosa". Igitenge aragitosa, igitenge aragitosa, turi kumwe akagitosa, mpande zose akagitosa, mu buriri akagitosa, nijoro akagitosa. Ijambo ubwaryo ntirigoye, hashobora kugora amagambo uburyo asobanura. Ibisobanuro n'ubundi. Ibisobanuro nibyo bigoranye. Uko aho wumva ngaho iryo rwose. jambo rero n'ibirimo imbere ntawe bitandukaniye. Biraza kugorana n'ibirimo aho ngaho, niko wakunda n'ubundi bisaba. Ariko urumva ntabwo twajya kuba nka hari umuminisitiri mu gihugu kimwe nigeze kubona. Ubwo ngubwo ntekereza ko hari igihe abantu, abahanzi burya batwarwa n'ibirimo kuba, kandi ntihagire umuntu wataka uwo mwana cyangwa uwo mukobwa. Sinzi niba ari umuhungu, niba ari Ni umukobwa umugabo. cyangwa umugabo, kubera ko dutuye mu isi imeze ityo. Ejo bundi ndi mu mushyikirano, nibyo nabwiraga Perezida wa Repubulika n'abayobozi bari bahari, ndababwira nti: "Turi mu isi aho umuntu atukana agahabwa platform." Turi mu Ntihagire isi y'aho umuntu avuga ibintu biteye isoni byandagaza abantu, akitwa umusitari, agaca ahantu hatandukanye, ubundi akaba ari ku byapa yamamaza, agatumirwa agahabwa mu ibyapa bitaramo. byo kwamamaza. Niba kuba umuntu udashobotse uvuga amagambo y'urukozasoni biguha umwanya wo kuba umusitari no kwamamaza ukinjiza amafaranga, ngewe ndinde wo kutamera nk'uwo ngo nanjye mbone amafaranga? Kandi dufite abantu bashinzwe kugenza ibyaha, dufite abakwiye kurinda umuryango. Mu gihe cyose umuryango ucyandagaye, buri wese aza akawukoresha icyo ashaka, ntimuze kwifata ngo mwishamikire ku muntu umwe. Hamwe ahubwo. Reka turebe akangaka tarebye. Ako, Tito hano ngiye kumurega kuri RIB. Ashwi, ntabwo ari bo bikoze. Ntabwo ari we. We yashenye. Oya, Tito niwe wamamaje ubu. Tito uragiye. Oya, Tito, mwitegure urubanza rwanjye na Tito. Wowe uri kureba ubyina, wowe uze kumva ibyo uri kubyina. Oya, ndahera ku kubyina. Icya mbere, Oya. icya mbere, hari uwabikoze. Tito rero we, kuko azi ko following n'abantu benshi, arabyamamaza. Tito, ubu ndakureze. Oya, ibisi. Ay, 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 ay. Ariko rero usibye Ubwo kubeshya, sharinga ubyina se? izi mbaraga mbaye nzifite arizo mbyinisha. Cyakora uzi ikintu iyi niyo bita AI ubundi. Iyo niyo ya nyayo. Ay, ay, ay. Ndabona ngewe kameze nabi cyane. Aka kantu ndakemeye ko ntari nakabonye. Ewe, reka tugende.